ibirari by'ubutegetsi. Spy is a criminal. To be an spy is very bad. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. Tugatangira ku boycotta produits za France muri East Africa. Colonel Muammar Kadhafi ntabwo yigeze avugwaho rumwe mu gihe cy'imyaka 42 yose yamaze ategeka Libya mu mahame bwite n'imigenzereze itarabuze kumuhanganisha cyane cyane n'uburengerazuba bw'isi AbanyaBurayi n'AbanyAmerika kimwe ariko nanone n'abandi banyafrika ubwabo nabo ntabwo babuze n'ubundi gukozanyaho no guhangana bitoroshye n'abandi mu bushyamirane bukomeye burimo n'ubwagiye buhagarika imibanire ubwayo hagati ye nabo ubundi bushyamirane nk'ubwo ngo buvamo n'imvururu zitoroshye kimwe n'intambara zeruye nyabyo muri iki kiganiro muri make kandi nabwo muri iyo myaka 42 ariko uyu munsi byihariye tugarukiye noneho ku mpine y'intambara enye za Colonel Muammar Gaddafi zirimo izo yashoje ubwe mu bice bitandukanye by'umugabane wa Afrika akazirwana izindi akazitera inkunga z'amafaranga zikarwanwa n'abandi ariko na waziri inyuma mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubwo kwikubitiro Colonel Kadhafi kenshi ntabwo yagiye abura kugarukwaho cyane mu bikorwa byo gutera inkunga no gushyigikira abarwanyi babiciye bigacika cyane muri Afrika yo mu myaka yashize nka Charles Taylor muri Liberia kimwe na Foday Sankoh muri Sierra Leone bombi bashoje intambara n'imvururu zihambaye muri ibyo bihugu byombi ndetse zivamo n'ibyaha ndengakamere bitabarika by'intambara birimo ubwicanyi buhambaye itotezwa ryose rishoboka n'ihungabanywa ry'uburenganzira bw'abantu mu myaka y'igihumbi 1980 Charles Taylor yanyereje amafaranga menshi cyane ya leta ya Liberia none hatangira gukurikiranwa mu nkiko ahungira muri leta zunze ubumwe za Amerika bwari ubwayi mu kigunda ayo yasahuye yasagaga miliyoni imwe y'amadolari y'abanyamerika yari menshi cyane ugereranije noneho n'ubu ngubu n'ubusanzwe n'ubwaraka yabo ayo yayasahuye ubwapakira imifuko ye hasimbuka we arahunga ntabwo byamuhiriye kuko iyo muri leta zunze ubumwe za Amerika nayagezeyo ntabwo byateye kabiri atangira gukurikiranwa mu nkiko zaho bijyana n'ubundi n'ubwo busahuzi nyine yarakurikiranweho mu gihugu cye cya Liberia nyamara Charles Taylor yakoze ubundi bukomando abacika kenshi nabo bakomeza kumuhiga bukware maze rimwe baramubuze burundu hiyongera kubonerwa irengero noneho bose batungurwa n'uko yarasigaye yibanira na Colonel Gaddafi muri Libya Kadhafi wanamunambyeho ati ndure noneho uzaza kumuvana hangahe Tripoli yegumira ho ratuza ategura ibindi aho i Tripoli muri Libya Charles Taylor yahise yinjira mu mitwe y'abarwanyi abasore icyo gihe benshi cyane batozwaga igisirikare mu bigo byashinzwe na Colonel Gaddafi ubundi baza kumvikana Taylor arasimbuka gato yikoza muri Cote d'Ivoire ashinga National Patriotic Front of Liberia ashoze intambara cyo ku gihugu cye yasahuye kimukurikirana mu nkiko mazuga intambara ziratangira zirakorwa biracika mu ntambara mbi cyane yashoje zihaba ubwo ngubwo kuva hagana mu 1990 birangira ategeka iki gihugu cya Liberia kuva mu 1997 kugera mu 2003 byose birangira n'ubundi ariko na batawe muri yombi muri 2006 akatirwa imyaka 50 y'igifungo ibarwa kuva mu 2012 yahamijwe ibyaha byo kuba nyirabayazana ubwo kwicwa kw'abasaga 100,000 muri izo ntambara muri ibyo byose rero uko byakurikiranye amafaranga hafi yose ubufasha bwa gisirikare kungano nini cyane yabihabwaga na Colonel Gaddafi nkuko byanagarutsweho byemezwa n'abatangabuhamya batandukanye bandi mu rubanza rwe Taylor Ilahe mu 2011 uretse kandi uyu Charles Taylor niko n'amafaranga n'imbunda bya Colonel Gaddafi nabwo byarikorozaga bidasanzwe mu ntambara zo muri Sierra Leone nazo zarambye kuva mu 1991 kugera mu 2002 aho Foday Sankoh nawe yahise ashinga Revolutionary United Front RUF yamamaye cyane mu mabi yose yakorwagaho ngaho muri Sierra Leone n'ubundi izo ntambara ze kandi akazifatanya na Charles Taylor baba bafatanya bikorwa hafi muri byose umushoramari bahuriyeho ari Colonel Gaddafi aho naho hakorwa ibyaha ndengakamere by'intambara nabwaho ngaho yiciwemo abasaga 50,000 muri Sierra Leone ubundi Sankoh nawaza kuba vice president w'iki gihugu cya Sierra Leone igihe gito hagati 1999 n'ibihumbi bibiri ubundi hashinga urukiko munsi y'ubugenzuzi bwa l'ONU
ari narwo yagombaga kuburanishirizwamo ariko aza gupfa mbere yo kuburana mu 2023 mu kwa karindwi. Ibyo byose muri Sierra Leone na Liberia, Colonel Muammar Kadhafi yabarijwe ku ruhande rw'aba bombi Taylor na Sanko ku buryo amabi n'ibyaha byose byahakozwe n'ubundi atabura guhuzwa nabyo hafi ya byose. Mu myaka y'1990 ihangana rye Colonel Muammar Kadhafi na ANOUAR SADATE ntabwo ryashoboraga gusiga ibihugu byombi n'ingabo zabyo Libya na Misiri batarwanye mu ntambara yeruye. Hari mu 1977 ibi ntambara ngufi impamvu yako kanya ihindukira sana cyangwa se n'ubushyamirane mu bice by'imipaka ibihugu byombi bihuriraho. Ingingo byari bisanzwe bitavugaho rumwe ku bijyanye n'ubugenzuzi bw'ibyo bice mu gihe kirekire. Niyo mpamvu yahise ishakishirizwaho rero no kurasana cyangwa se gutangiza intambara byako kanya. ANOUAR SADATE na Kadhafi ni bamwe mu bategetsi b'ibihugu byari bizwi neza byeruye ko basaga n'abazirana urunuka, nuko byavugwaga nta kundi mu gusobanura ubwumvikane budashoboka hagati yabo hasi hejuru mwihangana no kwenderanya bya hato na hato. Abandi bati bari nk'injangwe n'imbeba. Kadhafi na Sadate kumvikana byasaga n'ibidashoboka na gato hagati yabo. Nubwo nyamara mu bandi Kadhafi we yakomezaga kwemeza ko yakunze mu bategetsi bose kandi akabubaha bikomeye harimo kwikubitiro Gamal Abdel Nasser, uyu akaba ari nawe ANOUAR SADATE yasimbuye ku butegetsi mu Misiri. Nyamara kuri Sadate we ibingibi byari ikinyuranyo mu mibanire na Colonel Kadhafi. Ipfundo rya byose muri ubu bushyamirane hagati y'aba bombi rikaba ko Kadhafi yashinjaga buri gihe Sadate ubugambanyi bukomeye mu gukoranira hafi n'Abanyaburayi hamwe n'Abanyayisiraheli ngo agerageza kumvikana nabo ngo babane amahoro, ndetse akaza no kwerekeza mu ngendo z'akazi muri Isiraheli. Icyo cyaraziraga imbere y'Abarabu. Ibyo byose Colonel Kadhafi yahise afata ya mbere akabyita buri gihe kugambanira Abarabu bose muri rusange no kugambanira idini ya Islamu ubwayo. Birangira rero n'ibihugu byabo byombi birwanye mu ntambara yeruye. Cyakorana none itararambye kuko yamaze iminsi ne gusa kuva tariki 21 kugera kuri 24 Nyakanga 1977. Indi ntambara Colonel Muammar Kadhafi yarwanye muri Afrika ni yamama ya hari kurusha izindi zose yabarijwemo cyangwa yagize mu ruhare. Iyo ngiyiba mu 1987 ubwo Libya yarwanaga na Chad intambara bise Toyota wo. Ahanini ku mpamvu zishingira ku bwoko bw'imodokari zatwaraga abasirikare bo muri Chad muri iyi ntambara. Impamvu gashoza ntambara yako kanya ni irasana ryahise rikurikiraho intambara igakomera n'ubundi ntabwo zitandukanye na gato nuko byari bimaze kugenda mu myaka 10 yari yabanje ubwo Libya yarwanaga na Misiri. Nubundi ni Colonel Kadhafi utarakozwaga na gato wari president wa Chad Hissène Habré uko atemeraga na busa ANOUAR SADATE wa Misiri. Niko byari bimeze no kuri Habré wa Chad. Uyu Habré yapfuye vuba hangaha mu minsi ishize mu mpera z'ukwa munani muri uyu mwaka. Nawe uyu Hissène Habré rero nawe Kadhafi yamwangaga kubi amushinja nawe gukorera mu kwaha buri gihe no guhagararira inyungu z'Abanyaburayi n'Abanyamerika ku mugabane wa Afrika, umutegetsi w'umugambanyi kuri bene wabo b'Abanyafrika, igisambo n'igisahiranda n'ufasha abagashaka buhake gukomeza gukoroniza umugabane wa Afrika. Nuko Kadhafi yafataga Habré. Iki ni kintu n'ubundi ariko Kadhafi atagiye abura gushinja abatari bake mu bandi bakuru b'ibihugu, ariko akemeza buri gihe ko yabaga bifiteho n'amakuru ahagije kurusha abandi bose, kuko n'ubundi igihe cyose ataburaga n'ubundi abandi kubagaragaza ko ari abakozi b'inzego z'ubutasi n'amaperereza by'Abanyamerika, Abanyaburayi kimwe n'Abanyayisiraheli. Kadhafi rero yakoreshaga ingabo ze cyangwa se ubundi bugambanyi cyangwa nanone agashora ama petrodollar ngo abungabo yakekagaho ibyo byose bahirikwe ku butegetsi cyangwa se bicwe. Yari yiteguye igihe cyose kubarwanya abo yafataga uko nguko. Abanzi Kadhafi yari afite bari benshi mu bandi bakuru b'ibihugu bagenzi be batandukanye ku mugabane wa Afrika. Nabwo rero mu ntambara na Chad n'ubundi byahereye ku cyafashwe nk'ubushyamirane kutumvikana n'urwango hagati ya Colonel Kadhafi ubwe nanone na Hissène Habré wa Chad, maze nabwo nk'uko nyine byagenze barwana na Misiri. Ubwo hategerezwa impamvu gashoza ntambara itari kubura cyangwa ngo inatinde, bahise buririra nyine kuri bwa bushyamirane mu bugenzuzi bw'ibice bimwe na bimwe by'imipaka hagati y'ibihugu byombi, maze intambara iruta ubwo. Nyamara n'ubwo yari yiyize cyane muri iyo ntambara na Chad, Colonel Kadhafi ntabwo yabuze gukubitwa inshuro hamwe n'ingabo ze, ahanini kuko Abanyamerika n'Abafaransa
nabo bahise bajya ku ruhande rwa CHAD bafasha HISSÈNE HABRÉ. Libya ya Kadhafi iratsindwa byeruye. Icyo gihe kandi Kadhafi yanahatakarije ibikoresho byose by'intambara yaherukaga kugura yitegura. Iby'agaciro kuri fagitire byagaragaye neza ko kari akamiliyari dimwe n'igice z'amadolari y'Abanyamerika. N'intambara hagati ya CHAD na Libya yamaze amezi 8 ibyumweru bitatu n'iminsi 5 kuva ku ya 16 Ukuboza mu 1986 kugera ku ya 11 Nzeri 1987. Colonel Muammar Gaddafi nanone yagambiriye gushinga umutwe uhambaye w'abarwanyi yisaba abayisilamu nyabo Islamic Legion. Abangaba bigeze kubarizwamo nabo yigeze kwifashisha cyane nko mu bihe yateraga inkunga ibikorwa bya Colonel Jafar Nimeiri muri Sudani. Gushinga uyu mutwe w'abarwanyi yafataga nk'ahari impuzamahanga ba kiyisilamu ni umwe mu migambi y'imishinga n'ubundi yarimo intambara yagombaga gukomeza mu buryo buhoraho n'ibihe bitandukanye Kadhafi yari afite. Umushinga kandi wo gushyiraho igice cyagombaga kwitwa Pan-Saharan Islamic State, leta ya kiyisilamu mu bice bya Sahel, aho yaragambiriye gutoza igisirikare cy'ibihumbi byinshi by'abasore b'abacanshuro n'ubundi bakomoka muri ibyo bice cyane cyane mu bihugu nka Mauritania, Mali, Burkina Faso, Niger na Nigeria, abandi bakava muri za Senegal kimwe na Sudani, Chad, Ethiopia ndetse n'ahandi. Ari nako kandi muri uwo mugambi Colonel Kadhafi yanashoye akayabo mu guhamagaza abandi basore nk'abo ngabo bavanwa mu bindi bihugu byo hanze y'umugabane wa Afrika nko muri Pakistan na Bangladesh. Yashinze inkambi nyinshi cyane zagiye zitorezwamo abo barwanyi nizo ba Charles Taylor n'abandi banyuzemo mu gutozwa igisirikare ndetse nyine bavanwamo nabo yagiye akoresha mu zindi ntambara nk'iyo ngiyo muri CHAD cyangwa se n'abandi nyine boherejwe mu ntambara nk'izo ngizo muri Liberia na Sierra Leone. Nubwo nanone ibikorwa byirishamo impuzamahanga ry'abarwanyi ba kiyisilamu ryiswe Islamic Legion, Colonel Gaddafi yageragezaga gushinga ngo kibe igisirikare gihoraho itakomeje kugumaho. Ariko bamwe muri abo ngabo ni nabo bateye ingabo mu bitugu w'abajanjawed babiciye bigacika muri za Darfur, n'ubu bakaba bakibarizwa mu bice by'uburasirazuba bwa CHAD na Sudani y'uburengerazuba. Muri Afrika ngizi intambara zose hamwe mu bikorwa bigera muri bine bijyana nazo Colonel Muammar Gaddafi yabarijwemo mu myaka 42 ku butegetsi muri Libya. Ese nkawe ukurahe ikizere cyo gufata telefone cyangwa computer agaciro hejuru ya miliyoni y'amafaranga wowe ukayigabiza naka ngo arimo arayigukorera ifite ikibazo runaka? Nge nawe turabizi neza ko abatari bake rupiga piga babihuhura ahubwo, nyamara Kigali wakabigenje utya. Hari ikibazo ufitanye n'imikorere cyangwa ibikoreshereze ya Mac computer, iPhone cyangwa iPad? Reka gushakisha no gushidikanya gushobora no kutakugwa neza ugana inzobere iFix Technology Limited, maze icyo witaga ikibazo tugikemure mu masegonda nkayo bifata guhumbya. Mac computers, iPhones na iPads, ibikoresho dufite mu bunararibonye ku mpamvu ebyiri. Turabikora mu gihe bifite ibibazo, kongeraho ko tunabicuruza kuva kera cyane. Niba rero ushaka gukoresha cyangwa se kugura Mac, iPhone cyangwa iPad ndetse n'ikindi gikoresho cya Apple icyo ari cyo cyose, iFix Technology Limited turahari. Tubarizwa muri Atene Building, etage ya kabiri, mu cyumba 51. Duhamagare kandi kuri 07/788/21/27 cyangwa kuri 07/788/43 tugufashe mu cyizere, ubunyamwuga n'ubunyangamugayo dusanganywe. iFix Technology Limited, we are Apple devices experts.